Yabyaye ko bifite imbaraga. Yitegereza mu materaniro, abona umukecuru wasinziriye, aramuhamagara ngo: "Mbe nyira runaka, ko yasinziriye?" Maze nawe aramusubiza ati: "Oya, ndi gusengera umubwiriza." Na minerval nayo irakenewe. Umugabo ati: "Hejuru aha hari umugabo ufite minerval." Ati: "Kandi n'imiti y'inga ntayo." Umugabo ati: "Hejuru aha hari umugabo ufite imiti y'inga." Maze wa mugabo wose ati: "Izo ngwano zose ndazikiraga yemwe." Maze ararunguruka, aba arabatesheje, atari ko se ko byose mwabimbigikiyeho, uwagiye munsi y'uburiri we mumugeneye iki? Mumugeneye iki? Mumugeneye iki? Nitegerezaga, nabonaga bamwe basinziriye. Maze rero niba ari ikintu kigora kubwiriza, ni ukubwiriza saa 6 zageze. Yesu ashimwe! Imana ni nziza kandi ibihe byose. Ndabyibuka igihe nari ndi umwana muto iwacu mu Rusura, hari igihe hari abakuru b'itorero wabaga uzi ko bari bubwirize. Muraho neza yemwe, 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 yemwe! Maze wamubona niwe usohotse ku ruhimbi, maze ugatekereza ati se mu mutima ati: "Se turataha ryari?" Ni yego. Maze nawe yabihima akazana nk'ibitabo nka 15. Muraho neza yemwe! Maze mu mutima ugatekereza ati: "Ese yemwe, biriya byose arabisoma tunicaye?" Yesu ashimwe yemwe! Maze ukumva rwose birakugoye. None niko na bamwe bari batangiye gusinzira mu materaniro. Bibuka umukecuru umwe, umubwiriza yarahagurutse agiye kubwiriza, yitegereza mu materaniro, abona umukecuru wasinziriye, aramuhamagara ngo: "Mbe nyira runaka, ko yasinziriye?" Maze nawe aramusubiza ati: "Oya, ndi gusengera umubwiriza." Abagiye kunsengera rero, Yesu ashimwe, uwasomye isomo no gusenga yabikoze. Ahubwo mwebwe mumbange amaso mu minota mikeya, twumve icyo Imana itubwira. Nejejwe no kubana namwe, nejejwe na korali zimaze gutaramira Imana. Ntabwo mfite impano yo kuririmba. Iyo mbagaze hamwe n'umuririmbyi uri kuririmba ténor, ndirimbaga ngawe. Naririmba hagaramwe n'uri kuririmba alto, ngaririmba nkawe. Ubwo ikibazo ni ukunjiramo hagati. Muraho neza yemwe! Uwahana arakururaga, n'uwahano nawe agakurura, maze ibyanje bikaba mo hagati. Ariko reka mbabwire ngo vuba aha Yesu agiye kugaruka. Nitugera mu ijuru nzaririmba haleluya. Hari umumarayika wateguwe uzatoza ijwi ryanje, nzaba umuririmbyi. Imana ihabwe icyubahiro. Ndabifuriza mwese kugira ngo ubwo Yesu agiye kuza tuzaririmbane ku nyanja y'ibirahuri, ngo na Yesu Kirisito bizamunezeza, ngo maze azahaguruka, ijwi rya basse niwe uzaririmba. Haleluya! Ndanezerewe cyane. Reka mbahe intashyo z'aho naturutse. Bene so n'abashiki banyu bakomoka ku itorero rya Gase, intara ya Gase, bambwiye ngo ningera hano nzabasuhuza. Naho narindi ku isabato abanjiriza ishize mu ntara ya Gahondo, barambwiye ngo aho nzagera nzabasuhuza. Samwe murazakiriye, Imana ihabwa icyubahiro. Muri aka kanya rero, Yesu ashimwe! Imana ni nziza kandi ibihe byose. Tugiye kuganira. Yesu ashimwe. Babandi bari kureba ku masaha, muhumure. Yesu ashimwe. Amagambo afite insanganyamatsiko ivuga ngo iyaduhamagaye iri kumwe natwe. Ababyumvishe mutamena, mwongere mutamena. Iyaduhamagaye iri kumwe natwe. Dutangiye amavuna y'ibyumweru 2. Yemwe, tugiye gusura urugo ku rundi. Yemwe, tugiye gukora mu buryo budasanzwe. Reka mbabwire ngo Imana dukorera nayo ntisanzwe. Niyo mpamvu rero, kuko idasanzwe, natwe tugomba kuba badasanzwe, maze tugakora ibidasanzwe, kuko turi mu gihe kidasanzwe. Imana ishimwe cyane. Iyo duhamagaye iri kumwe natwe. Reka dusenga Imana. Data wa twese, Mana iri kumwe natwe, turagushimye. Ubwo tugiye kumva uvugana natwe, ufungura imitima yacu, utugirire neza, tukubone nk'Imana, mu izina rya Yesu. Iyo duhamagaye ikadushinga uyu murimo, iri kumwe natwe. Mushiki wacu yadusomeye isomo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, igice cyaho cya 6, ku murongo waho wa 6. Reka bariho duhera. Maze umwe mu basarafi arahaguruka, aza ahondi afite ikara mu ndoke ryaka yakuje urugarama ku gicaniro, aringoza ku munwa, arambwira ati: "Dore iri rigukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe kugukuweho, ibyaha byawe biratwikiriwe." Numva ijwi ry'Umwami Imana riti: "Ndatuma nde? Ninde watugendera?" Maze ndavuga nti: "Ninjye, bari utuma." Bavandimwe, bene data, ibi byumweru 2 dutangiye, iyi ntero izaba iyacu, maze buri umwe wese azagira umuntu umwe nibura agarurira Yesu. Abaririmbyi barakoze, korari abacunguwe na mwene data wabanje, ndetse n'indi korari yababanjirije. Ariko reka ngaruke ku ndirimbo y'abacunguye. Batubwiye yuko kuvuga udakora byangiriza imico. Muraho neza? Yemwe, abantu ba none, abakristu ba none, ni Uwiteka duhire ku munwa gusa, maze nuko akaguhobera, yemwe, akagukandakanda, nawe mu mutima ati kiragapfa, kiragakenduka. Muraho neza? Yemwe, ariko aba bantu bazakizwa ryari? Maze reka mubwire, amatiku yaratumaze. Bimeze bite aho dutuye? Yemwe, mu miryango sinakubwira. Yemwe, aho kugira ngo abantu bakore inama zo guhesha abandi umugisha, bari gukora inama z'amatiku. None se uzamubwiriza ute uri umunyamatiku kuri we? Kugira ngo tubikore ni uko twebwe turabanza twakizwa, tukabona tugakiza iki? Twarakijijwe kugira ngo n'abandi bakizwe. None wowe umwizera musengana ndo mubanye neza? Yemwe, mu matorero iwacu sinakubwira, bamwe babaye abarozi. Muraho neza? Yemwe, Yesu ashimwe. Ati runaka nuko asa nabwo, yaba ari uw'igikaranga asa nabwo, yaba ari uw'inzobe aseka ngo adasetse ntiyabona abo yabuha. Yesu ashimwe. Yemwe, bimeze bite? Maze ngo tujye kubwiriza abandi, twebwe byatunaniye, tuzabishobora dute? Twarakijijwe kugira ngo n'abandi bakizwe. Banza ukizwe, ubone ugende wamaze kwihana. Bimeze bite mu miryango? Muhanga umwe yaranditse aravuga ngo usabye ko abanzi bawe bapfa, ngo ushobora kubona umuryango wawe wose ushize, abo muvukana akaba ari bapfa bwa mbere, ba nyoko n'abana banyu akaba ari bapfa bwa mbere. Twarakijijwe, reka natwe nituba twarakijijwe, ibyo tuvuga bisa n'ibyo dukora, abatubona bazaherako bahimbaze Data wo mu ijuru. Mu miryango iwacu, abagore n'abagabo, muri iyi minsi ubusambanyi bwageze ku rwego rwo hejuru, aho umugabo n'umugore babana ari kumwe akaba atazi password ya telefone y'undi, kandi n'umugabo ni iki. Yesu ashimwe. Reka tujanirane. Ubwo bamwe batangira ati: "Reka utari washaka," ati: "Ibyo ubimenye ute?" Bamwe batangira ati: "None si ikibazo?" Ariko reka mbamenere ibanga: hari inararibonye, hakaba n'inararisomye. Yesu ashimwe. Hari abantu b'inararibonye, njyewe rero ni inararisomye, kandi mwumva ibyo mbabwira kuko ni ukuri. Yesu ashimwe. Maze ugasanga mu matelefone umugabo wo kugira ngo umugabo yaba afitemo ba Alfonsina na ba Oliva, ugasanga yanditseho Alphonse, akongera akabibatiza Olivier, akongera akabibatiza Claude, kandi ni Claudine. Yemwe, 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 ni akaga. Kandi abantu duturanye baratuzi, baratuzi. Ubusambanyi bwateye hejuru. Noneho si abitwa ngo barize, ugasanga umugore avuye muri Kigali, ati rero, akabwira umugabo ati: "Rero hari umwana twiganye muri promotion yacu, uwo muntu yapfishije umwana we, kandi bafite urubuga rwa WhatsApp." No kumbe ni urw'abagabo batagira ubwenge n'abagore batagira ubwenge. Maze umugabo cyangwa umugore akava muri Kigali ngo bagiye gushingura ku Kivu, ku Gisenyi, kandi bagiriye koga ku Kivu no kwibera mu mahoteli meza y'igisenyi. Umugabo umwe yigeze gukurikira umugore we yabitekereje, maze aramanuka ageze ku Gisenyi, arangije aravuga ati: "Se yambwiye ngo agiye gushingura, reka manuke nje kureba, ngenze ndebe." Arangije aramanuka, araza, ageze igisenyi, hoteli bari bamubwiye ko ariho bari, ahageze amenya yuko bagiye koga ku Kivu. Yagiye bahagaze, abona ba nyiramama mwiza baraje, buri wese nuwe, bambaye utwenda two mu mazi. "Muraho neza yemwe, ndagira nde?" Maze nuko amukubise amaso, timbe ngira runaka ndatikarama ndetse muvuye gushingura mu Kivu? Se mu Kivu havamo imva? Ibyo byose urabikora ngakwihorera, ukibwira ko manywe nzabishyira imbere yawe uko bigenza bite, uko bikurikirana. Abasore n'ingumi, ibyo byabaye ibindi. Hano hanze hari ibisore bya kabutindi, maze igisore kikava hano kikajya gukorera i Muhanga nanga ku Gisenyi, maze agasiga umukobwa bakundana wani Busasamana, umukobwa w'umudiyakonikazi, umukobwa w'umuririmbyi. Yesu ashimwe. Yemwe, maze kabutinda ati: "Se uriya mukobwa kumubwira ngo azaze kunzura bitazashoboka, arasenga agenza ati: 'Yemwe, none nzamubona nde?'" Kabutindi rero agakora umutwe akirwaza. Mw'abasore mwe mwirwazaga, igihe kimwe muzagwara mupfe, abashingure kuko ntihariyo bake. Maze kabutinda akarwara, yaje guhamagara, maze wa mukobwa ati: "Rwose narembye, nta n'uwo kumva amazi. Nyiramama mwiza we, nta n'ikinini cy'umutwe ajanye." Muraho neza yemwe, si? Umusinzi wamugize umuganga, ngo warashokoje avuye i Busasamana agiye kurwaza Kabutindi ku Gisenyi. Yagereye musanga umusore ari gutengurwa boshye inka yagwaye ikibagarira. Au. Maze nuko yamwitegereza ati: "Se none ko ndaramusiga mwayino nzu katararamuka?" Kandi reka mbabwire, umurwayi wirwaje akira agashaka akarwara, niyo umuhaye umuti arawuta. Yesu ashimwe. Agenza ate? Ibyo byose urabikora ngakwihorera, ukibwira ko mbanywe, ariko byose nzabishyira imbere yawe. Ngo uko bigenza bite? Uko bikurikirana bimeze bite? Mudamu, umugabo umwe yari umubwirizabutumwa, ariko afite umudamu mubi. Yagenda nawe agasigara mu zindi bizinesi ze. Noneho uno mudamu umunsi umwe apanga n'abagabo babiri ku munsi umwe, umwe amuha nga saa 7, undi amuha nga saa 10. Ubwo umugabo yari yagiye kubwiriza, nuko uwa saa 8, saa 7 nako, yica gahunda. Hari abantu bica gahunda buri munsi, arayica. Niba yari yibagiwe, niba byari byagenze bite, ibyo ntubimbaze, ntabwo nari ndi kumwe nawe. Maze nuko yica gahunda, yica gahunda, saa 9 ziragera, saa 9:30 zigeze, maze Kabutindi arasokoza araza. Kandi wa saa 10 amasaha agenza ate? Aregereje. Uwa saa 10 we si ukubahiriza gahunda, ayubahiriza ziri kubura. Ubwo umugabo yamaze kwinjira, ubwo na Kabutindi wa kabiri aba arakomanze. Ubwo akomanze rero, wa wundi wagiyemo mbere ahita azamuka vuba vuba aja ku plafond. Bokomanga uri mu nzu y'abandi, ugakomeza ukaryama, wakomeza ukaryama yemwe. Ah! Nuko agiye ku plafond, nuko agiye kurunguruka, abona n'undi Kabutindi basa. Nuko na wa wundi amaze kwinjira, iminsi y'igisambi irageze. Naho kumbe na wa mugabo we hari ibitabo yibagiwe, nawe aza kugenza ate? Ubwo agiye gukomanga, Kabutindi wa kabiri we yagiye mu ndaruri. Amaze kugera munsi y'uburiri, amaze kugera munsi y'uburiri, umugore bicaye gahunda rero yarahindutse asa n'indari. Umugabo akicinjira ahita amubwira ngo ibiryo by'abana byashize. Iyo sujet bari bayiriho. Umugabo wizeraga Imana ati: "Rero hejuru aha hari umugabo ufite ibiryo by'abana." Umugabo yavugaga Imana yo mu ijuru. Yesu ashimwe. Yemwe, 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 ndagira nde? Maze umugore ati: "Kandi na minerval nayo irakenewe." Umugabo ati: "Hejuru aha hari umugabo ufite minerval." Ati: "Kandi n'imiti y'inga ntayo." Umugabo ati: "Hejuru aha hari umugabo ufite imiti y'inga." Maze wa mugabo wose ati: "Izo ngwano zose ndazikiraga yemwe." Maze ararunguruka, aba arabatesheje, atari ko se ko byose mwabimbigikiyeho, uwagiye munsi y'uburiri we mumugeneye iki? Mumugeneye iki? Mumugeneye iki? Bavandimwe, bene data, nimuhinduke, mube maso, mwihane kandi musenge. Yesu araje, Yesu araje, haleluya! Yesu araje, kandi naza abamukoreye bakamuyoboka azabagororera. Reka tubanze twihane, abatubona bazabona imirimo yacu myiza, bahereko bahimbaze Data waturemye. Haleluya! Imana y'amahoro iturinde twese. Somo risoza riboneka muri Matayo, Matayo 28, turasoma ku murongo waho wa 16. Matayo 28, murongo wa 16, hari amagambo meza avuga ngo: Nuko abigishwa 11 bajya i Galileya ku musozi Yesu yabategetse. Bamubonye baramupfukamira, ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera, avugana n'abati: "Nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindure abantu bo mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperutse y'isi." Witeka yadusezeraniye yuko azabana natwe. Reka mbabwire bene data, ubwoba nibushire. Yesu ni muzima, Yesu ni muzima. Mutinye Imana kuko ari ishobora byose, naho umwana w'umuntu ntacyo azagutwara. Tugabanye amatiku, twimuke urukundo. Tugabanye kuvuga nabi, tubireke, maze urukundo rusabe imitima yacu. Maze ubwo Kristu azagaruka, njye namwe ndabifuriza kuzabona Yesu. Abantu nibakuvuga ntugacogore, ahubwo uzagume ku mavi, kuko urugamba rudatsindwa ni ururwaniwe ku mavi. Abagore muri hano, mujye mwibuka gusengera abagabo banyu, kuko hanze aha ntabwo byoroshe. Abagabo muri hano, namwe mwibuke kuja musengera abadamu banyu. Uje mu cyumba upfuka musenge, umusengere umuvuze mu izina. Ababikora ni bangahe? Ni bake, ni bake. Umugabo umwe baragiye bamwiteranya n'umugabo we. Hari abantu baba wagira ngo bashinzwe guteranya gusa. Baragenda bazana amatika ati: "Umugore wawe uyu ugeje guca inyuma uyu mugore wawe." Bavuga byinshi, bavuga byinshi. Umugabo aragenda apanga umugambi mubi, aravuga ati: "Rero uno mugore, nkurikije ibyo bamuvuzeho byose, njyewe icyemezo ngiye gufata ni uko nzamwica." Amaze gufata umwanzuro ati: "No nzabigenza nde? Nzafata umwanzuro mvuge yuko ngiye guhaha mu Bugesera gukorerayo, azamberekeza amvane mu Gasizana, urugero, angeze ku kabari, ndege imodoka, ningera mu nzira nzagaruka iwanjye ndahazi, nzasimbuka uruzitiro, niba ari igipangu nzagisimbuka, azaja mu nzu aryame, nzaja mu buriri, nindangiza kurangiza fere nzasohoka nigendere, bazandabaza nguko abandi babatabaza, kandi ibimenyetso bizaba bigaragaza yuko ndarimbari bizaba bihari." Arangije nuko yabikoze, aragenda afata imodoka, ageze ngaho imbere arabwira shoferi ati: "Hagarara," ati: "Nje nshaka gusigara." Shoferi ntiyakugenza gute, ntiyakushigisha imbaka. Mugabo aragaruka. Maze kugaruka nuko yinjira mu nzu, aja munsi y'uburiri. Maze umugore yahenze nijoro, umugore yasengeraga umugabo we, maze ahenze abana baryamye, bamaze kuryama bose, aragenda arapfukama, arasenga, aravuga ati: "Imana ishobora byose, ngweretse umugabo wanje, dore yagiye kurara ku gasani, njyewe umujanye kugira ngo ambahire, ndamusengeye, Mwami, uzamurindire ubuzima. Haleluya! Uzamufashe, uzamurinde uburwayi. Maze Mwami, maze sinzi aho yageze, wa mugabo uri munsi y'uburiri abarikirije ngo amen, haleluya." Amaze kwikiriza, waba uri gusenga uzi kuri wenyine, wakumva umuntu yikirije ugakomeza. Umugore agarukiraho, yagiye kubona umugabo asohoka munsi y'uburiri ari kurira, ari kurira afite ubuhiri, ari kuvuga ati: "Narinziye neza yuko unyanga, bambakiyemo ingengabitekerezo mbi, ariko uhereye umunsi ndahindutse." Bavandimwe bene data, reka duhinduke. Witeka barebe neza. Iki cyumweru tuzahinduke. Duhindure n'abandi. Imana yaduhamagaye iri kumwe natwe, kandi turi imbere ifite imbaraga. Mbasabiye kuzahirwa kandi kuzemera irarika ry'Imana. Imana y'amahoro ibeze rwose. Mwebwe ubwanyu, umubiri, byose birindwe bitazabaho umugayo ubwo Yesu azaza. Iyo duhamagara niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Njya gusoza, haba hari abashyitsi twateranye uyu munsi. Iri jambo ritubwiye ngo iduhamagara iri kumwe natwe, iri jambo rikaba ribakoze ku mutima, bakaba bari kuvuga bati: "Natwe tumaze kumva yuko Imana iri kumwe natwe." Kandi iyo Mana, reka mbamenere ibanga, ntabwo yita ku mateka. Ababyumvishe mwigize mutamena. Ntabwo Imana yacu yita ku mateka y'ibyashize, ahubwo uyubashye akemera, Imana iramwemera. Abo bashyitsi bakaba bari kuvuga ngo: "Natwe turagira ngo iyo Mana iba Imana yacu, natwe tuyihitemo bikitwa uyu munsi." Batambuka bakaza hano imbere maze tukabasengera. Abashyitsi nibo mbereyeho bwa mbere. Mushyitsi.